Icya gatatu rero hari umuntu uzwi cyane ariko ugiye gupfa. Mana tabara uzwi mana turenge nuko uzwi mana amahoro rero harya ubwo iyo uvuze ngo hari umuntu uzwi ugiye guta ugiye gupfa rero ubwo urumva gupfa ni no kurimbuka uko ipfuye gutyo burimbutse kuko ndibaza yari umuntu imana igiye gucyura ishobora kuvuga gutaha simbizi biterwa nawe nyiri kubona iryo yerekwa ubwo nimba ari umuntu uzwi ari mu kihe gisata ni mu ba perezida ni mu ba sitari mu bahanzi ndagira ngo yenda ujye urushaho kuduha iyerekwa rirambuye kugira ngo abantu bamenye n'uburyo bakwiye kuba maso cyangwa yenda njye n'ibyanjye mba mvuze nk'umunyamakuru imana imbabarire mba ndimo ndabariza abantu baca inyuma mu gikari bakavuga ngo kuki iki ngiki atakivuzeho nimba imana bayakubwiye ngo uvugeho ni umuntu uzwi gusa nta kindi narenzaho ariko biba byiza n'iyo imana isobanuye ikavuga ati yenda abarizwa aha kumbure hari uwabyumva bikarushaho kumufasha kugira reka nkubwire rero nshuti zanjye umwuka umuntu arawuyobora yego mwebwe ni musenge nicyo mbabwiye ni musenge nta kindi gusa mwumve ko hari umuntu uzwi cyane ugiye gupfa nta kindi nongeyeho oya nta kindi nongeyeho gusa arazwi kandi ari muri ibi biyaga bigari arazwi icya kane rero ngira ngo mbabwire injira ku mipaka ubwo ni ukuvuga ngo ni amaboda ahuze igihe ku mipaka mbona intozi zinjiye ziza zirumagura intozi mbona ni nyinshi cyane mbona intozi ni nyinshi yenda abakunzi bacu banabyo hari umuntu uzwi cyane ariko ugiye gupfa mana tabara uzwi nagiye kubona yagira icyo ikora ariko icyo turiho tuvuga reka nshaka kuvuga nkunda kubwira n'abantu badasobanuye bishyirwa ni iki n'ikimwe nuko imana ibabazwa n'abapasiteri kandi bayoboye abantu benshi amadini ayoboye abantu benshi akababwira imana itabari ku mutima nicyo gituma icyo gihugu kigomba guhura n'akaga iyo nda utwite ntuzayibyara kubera ko batonganye batonganye kandi koko yaramuhitanye yaguye sehashika niyo mpamvu abakozi b'imana bitonde bitwararike ribu ishobora kudakurikirana umuntu uriya muntu watuye ririya jambo ariko abashinzwe operasiyo bo mu ijuru umutekano w'ijuru njye ndahamanya n'umwuka ko ruriya rurimi ririya jambo yatuye azaribazwa nadasaba imbabazi nicyo nari nindaga kukubaza kigendanye no kwibasitse umuntu nkuriya harya ubwo njye kubaza niba nta nzego zishobora kumukurikirana ariko nibuka ko akenshi inzego zikurikirana umuntu kubera ibimenyetso n'iki cyose biba bigoye ariko uragira uti operasiyo y'ijuru birashoboka cyane ko izamukurikirana mu gihe yaba adasabye imbabazi ku bw'akanwa ke birashoboka ko wenda niyo ataba ari n'ako kanwa cyangwa se n'iryo jambo ryatuma umuntu ryaba ryatumye umuntu agenda ariko kuba
ryasohotse mu kanwa ke bikanahurirana n'igihe umuntu agiyemo nta buryo abantu batabivugaho reka ngusaba usenge numara gusenga utubwire n'ikindi wumva wavuga reka dukomeze dusenge kuko ngo igihindura amateka abantu bagahindura amagambo kuri icyo gihugu n'amateka ahindura amagambo kuri icyo gihugu kikagirirwa neza ariko icyo mbwira abantu no kugira ngo bihane bavuga Imana ibarimo bavuge babwirijwe nayo Yesu we Imana ishimwe bavuge babwirijwe nayo kugira ngo Imana mu gihugu cyo mu ijuru gihe kinikora urakoze Imana nta ubi ubibazaho byinshi ikindi rero ikindi cya kabiri ndabwirwa ngo abatuye ibiyaga bigari yego amena amena abatuye ibiyaga bigari rihangana n'ibyinshi mba nagira ngo ngende nsoma mu batuye mu biyaga bigari mu babibonye turabibonye abatuye mu biyaga bigari murabibonye ibyo bintu mvuze murabibonye kandi mugiye kubibona nimudasenga ngiye kubibona ntabwo rero abahanuzi bakwiye gukomeza gukorera muri uwo mwuka ni umukozi w'imana w'ikintu yari gukora nyuma hariya yari kumwegera n'umwuka w'ubugwaneza akamuburira kandi yari kubyumva impamvu rero we yabifatiye mu kirere agasohora ibitutsi bingana kuriya nuko nyine ntabwo yari abizi ntiyarazi ibyo ari byo noneho yenda ndagira ngo wumve aka kantu amoro y'Imana nabane namwe inshuti zacu bakunzi bacu tubana umunsi ku munsi mu biganiro bitandukanye by'iyobokamana cyane ko nivuga ngo nicyo gisata tubamo n'ikiyobokamana turamutse tugiye no mu bindi nizo tubona byaba bifitiye abantu mu maro ariko nabyo bibaganisha kukumenya ukuri reka rero mbasuhuze kandi mbifurize ibihe byiza mbifurize gukomerera mu mwami ndetse no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi turi kumwe n'umukozi w'Imana kuri kamera muramubona benshi muramuzi ariko kandi namusaba akabasuhuza ndabaramukije Yesu nashimwe Yesu ahimbazwe umeze neza yego ndashima Imana ndabona rwose utuje umeze neza kabisa hari igihe ureba umuntu ukabona rwose aratuje ameze nta kibazo ukabona aratuje ukabona aratuje mwituze no mu byiringiro ajyabonekamo igisubizo mukozi Imana rero tukwakiriye mu gihe navuga ngo cyakababaro kuri benshi yaba abanyarwanda ndetse n'abandi ni igihe twabuze umukobwa Valentina uzwi cyane ku kabyiniro kitwa ngo Dore Imbogo ni inkuru yashenguye benshi kandi irabababaza navuga nti n'ubundi twakihanganisha umuryango wabo
nibyo niko bimeze turihanganisha umuryango wabuze umuntu ariko by'umwihariko burya na social media nayo yabuze umuntu w'ingenzi ntabwo ngiye nkunda kujya kuri kamera ariko akenshi aho bari gukorera mbamare yari umuntu w'ingenzi rero navuga ngo yaranatunze benshi bityo rero ndihanganisha abantu cyane cyane abamukundaga cyane cyane abamukundaga kuko mu mpera ze mu gutaha kwe byagaragaye ko hari n'abantu batamukundaga mu gutaha mbere yuko ataha byagaragaye ko hari abantu batamukundaga ubwo bishatse kuvuga iki bishatse kuvuga ko yaratatse ariko ntiyatabarwa aho gutabarwa habayeho amadeba deba rero ubundi ubwazo ni nziza kandi abantu benshi bakunda kuzikora ariko nanone ku rundi ruhande ntiwanabarenganya kuko ikintu kitwa agatwiko kireze kireze cyane muri social media niyo mpamvu babibonye nyine nka ya comedy isanzwe yango umwe kabona bikoraho inkuru ariko satani nyine araturiganya ntihagira abamanuka ngo bajye kwirebera kwizo nkuru ari z'ukuri niyo mpamvu rero navuga ngo hari n'ababikoze atari ukumwanga ariko uyu munsi wa none bakaba bicuza bakaba bicuza bavuga bati twakoze ikosa ariko ntirizongera kandi koko ntabwo bikwiriye ntibizongera ukundi niyo mpamvu rero navugaga ngo hari abamukundaga n'abatamukundaga twese twihangane ariko nanone biduhereze isomo biduhe isomo kuko mu gutaha kwe yaratabaje cyane agera no ku rwego rwo gutuma abantu avuga ati muzansabire imbabazi donc burya iyo umuntu ageze ku rwego rwo kuvuga ngo muzansabire imbabazi nuko ababona nta butabazi bundi agifite yabonaga ko byanga byakunda ashobora kudakira abandi bakaba bari mu bindi ariko hari kuvuga ngo nyamuneka muzansabire abona hemukiye imbabazi cyane cyane ari Kigali iyo umuntu adukuwemo havugwa byinshi havugwa byinshi n'ubu hari byinshi biri kuvugwa ndetse hari n'abavuga ko bidatunguranye ko hari n'abari babihanuye ndetse hari n'abavuga bati hari n'ababa bamuteye umwaku bitewe n'amagambo bari bavuze mbere ese iki cyo kibona gute kuba umuntu yavuga ati sinabivuze mbere none nibona ko bibaye iki cyo urakibona gute bo nigeze nkora ibiganiro ndumva narabikoze ku rugendo online TV kuri Rwanda Gospel Show nimo ndabwira abantu umuhanuzi mvuga nti nimba wowe uri umuhanuzi ugahanura ikintu ukabona kirasohoye kandi ari ikintu kibi si igihe cyo kunezerwa ubwo ni igihe cyo kurira none rero hari n'abari kuvuka bakavuga bati twari twarabihanuye kandi mu by'ukuri ntitwababonye tukabona n'uwabihanuye ariko nawe yabihanuye kubera ko bavuganye nabi ntabwo yabihanuye kuko ari Imana imutumye ahubwo yabihanuye biriya babyita imbaraga z'ururimi ntabwo uriya mupasiteri yenda simbizi bise mbyinjiramo ntabwo uriya mupasiteri ari umwuka waje ngo amubwire ngo hanurire uyu muntu nta nubwo ari iyerekwa yagize ahubwo kiriya bakita imbaraga z'ururimi yakoresheje imbaraga z'ururimi arabimubwira nibyo abakozi b'Imana nyine baratura bigakunda twagiye tubabona muri Bibiliya niyo mpamvu bakubwira ngo urwo rurimi rwawe Imana izakubaza uko warukoresheje nimba rwarahesheje umugisha cyangwa rwarahesheje umuvumo ndagira ngo uyu munsi nta nubwo akwiye gufatwa nk'umuhanuzi ukaze ahubwo akwiye gufatwa nk'umuntu ukoresha ururimi nabi tukavuga ko yaba afite akanwa se katari keza afite karoga uzatega amatwi uzumva bikunda kuvugwa nk'umucyaro iyo ukumva baravuze ngo runaka
ngo agira ururimi rubi eh kubera ko yavuze ko uzarumbya ukarumbya yavuze ko utazabyara kuko ntiwabyaye eh nico bita rero kugira ururimi rubi kuko ururimi rubi rukora mu gihe washyamiranye n'umuntu ntabwo ubuhanuzi ari ubuhanuzi nose wabashyamiranye n'umuntu ugahanura ibintu bivuye ku mana ahubwo yakoresheje icyo bita imbaraga z'ururimi eh muri bibiliya mu Efeso 4:29 hari impuguro zivuga ngo ijambo ryose riteye isoni ntigaturuke mu kanwa kanyu ahubwo uko mubonye uburyo mujye muvuga iryiza ryo gukore ryo gukomeza abandi kugira ngo riheshe abaryumvise umugisha ayo ni amagambo akangurira umuntu uvuga ko ari umukozi w'Imana kwirinda kwatura ibintu bitari byiza ku bantu ahubwo akaba yabavugaho ibyiza byo kubahesha umugisha none ubu burakari buba mu bantu bitwa ko ari abakozi b'Imana kugera ku rwego umuntu akurakaza ukumva ko wamwaturiraho gukenyuka wamwaturiraho impanuka wamwaturiraho kumwarwa ese uyu mwuka ubona ari mwuka mwiza koko mbo ubundi abadukurikiye baza umunyamasengesho icyaricyo hari ukuntu umuntu aba mu bihe byiza Imana ikamugirira icyizere iyi Imana rero kugirira icyizere hari imbaraga iguha none se ntabwo uzi ko hari abahanuzi bahanura ntibisohore cyangwa bigatinda cyane ntuzi ko hari n'abandi bahanura bigahita biba ntuzi ko se hari abavuga bavuze gusa bigahita biba kandi mu by'ukuri nta jwi yumvise niyo mpamvu rero ahubwo buri munyamasengesho abakwiye kwikontrola nimba bibiri tubwira ngo amagambo mabi ntakabe mu kanwa kacu hano kimisagara byarabaye Demir Nefu aho umwana w'umukobwa yabwiye umuntu w'umugore w'umugeni ati iyo ndutwite ntuzayibyara kubera ko batonganye kandi koko yaramuhitanye yaguye sehashika niyo mpamvu abakozi b'Imana bitonde bitwarariki ribu ishobora kudakurikirana umuntu uriya muntu watuye ririya jana ariko abashinzwe operasiyo bo mwijuru umutekano w'ijuru nge ndahamanya n'umwuka ko ruriya rurimi ririya jambo yatuye azaribazwa nadasaba imbabazi nicyo nari nindaga kukubaza kigendanye no kwibasitse umuntu nkuriya harya ubwo nge kubaza niba nta nzego zishobora kumukurikirana ariko nibuka ko akesha inzego zikurikirana umuntu kubera ibimenyetso n'iki cyose biba bigowe ariko uragira uti operasiyo y'ijuru birashoboka cyane ko izamukurikirana mu gihe yaba adasabye imbabazi ku bw'akanwa ke birashoboka ko wenda niyataba ari nako kanwa cyangwa se n'iryo jambo ryatuma umuntu ryaba ryatumye umuntu agenda ariko kuba ryasohotse mu kanwa ke bikanahurirana n'igihe umuntu agiyemo nta buryo abantu batabivugaho reka ngusaba usenge numara gusenga utubwire n'ikindi wumva wavuga ijambo ry'Imana watubwira umwami Imana kwishimisha urakoze cyane ariko ikintu nendaga kuvuga kindi mbere yuko dusenga ndashaka abahanuzi babyumve cyane babyumve nibamara kubyumva bamenye ubundi guhanura n'iki ese nyuma yo guhanura hakorwa iki none se yaramubwiye ati ukaramuka udaciye bugufi umwuka wo gukenyuka ukuriho sibyo none abantu bari kubifata nk'umuhanuzi ukomeye cyangwa se nk'umuhanuzi wahanuye ibintu bikomeye bikaba byabaye aho kugira ngo babanze basesengwe wo gutinywa yahindutse wo gutinywa aho kugira ngo banze basesengure bibaze se ari vava ari n'uyu mupasteri wamuhanuriye wamenye Imana ninde nuriya mupasteri nimba ari we wamenye Imana ni gute yaza gukandagira umuntu kugeza ubwo anapfuye kandi uwo muntu wataramenye Imana n'ubugome buri mu bahanuzi kandi urabizi ba Eliya ibyo ibintu bakoze bashoboraga guhagarika imvura abantu inzara ikabica abana b'impinja bakicwa n'umwuma ntabwo rero abahanuzi bakwiye gukomeza gukorera muri uwo mwuka ni umukozi w'Imana w'ikintu yari gukora nyuma hariya yari kumwegera n'umwuka w'ubugwaneza akamuburira kandi yari kubyumva
impamvu rero we yabifatiye mu kirere agasohora ibitutsi bingana kuriya nuko nyine ntabwo yarabizi ntiyarazi byari byo noneho yenda ndagira ngo wumve aka kantu ndagira ngo urumva aka kantu vuba bidatinze ariho umwuka wo kugira gute wo gukenyuka abapasiteri bamaze kimuri ubu buzima nuko dusengera nuko dukuraho imyaka nuko dukuraho imikoshi nuko gusengera deja we yare yana byivye yavuze ati numwuka ati umwuka wo gukenyuka urumva ni ibitari mu bushake bw'iki bw'Imana ni ibitari mu bushake bw'ababyeyi numwuka wo gukenyuka ukintu yari gukora kwa rugusenga kano umwuka ukagenda none se utagira imbabazi azagira azazigirirwa sinzi kandi mwana somye bibilia iratubwira ngo kunda n'umwanzi wawe sinzi niba uyu munsi abanshi bitwa abashumba baba bigishwa inyigisho hameshingiro zigenga abashumba nabungeri ni nacyo kibazo turi kujya tugira rimwe nari mugasanga umuntu hari araba no mushinga natara nigishijwe ariko mu magambo y'impuguro uyitwa Petero yahuguye abashumba yarabwiye ati rero namwe mwitwa abashumba mujye mugerageza mumenye kwihanganira abanyantege nkeya kuko namwe muzi neza ko mugoswe n'intege nkeya nta muntu ushobora kuba umungeri adashobora kwihanganira abanyantege nkeya deka tugire tuti hano tuhakuri isomo abahanuzi bahakuri isomo abantu be kujya bidoga ko babaye intwari kubera ko umuntu yapfuye kubera ko bahanuye agisida ku muntu ikaba kubera ko bahanuye igihombo kuri runaka ibye bigashya inkongi y'umuriro ikabifata kandi namwe mutwumva mwe kujya mutinya abantu ngo nuko ngo batuye amahano agasohora ku buzima bw'abantu nta kubatinya kudasanzwe ahubwo uzatinye uwahagaritse ayo uwavuze utaye amahano mu izina rya Yesu Kristo natuye amahoro natuye kubaho natuye ko abantu bamererwa neza ukabona babaye ujye utinya uwo uvuga uti umuntu ari mwuka w'Imana naho urema amahano ntahataniye n'ugaba igitero runaka igitero shuma runaka ku bantu bari bifitiye amahoro ngayo nuko mukozi w'Imana urakoze cyane reka yenda ntabwo turi buze gukora ikiganiro kirekire tugiye no gusoza ahubwo abo bantu batwumva babakozi b'Imana babahanuzi bitwa kari birangirire bamenye aho bagomba gukoresha ururimi rwabo birababaza kuba wahanuriwe umuntu agapfa wavuga ngo umuntu agiye gupfa agapfa ariko utakwihanurira ngo uve mu bukode utanahanurira umuntu ngo abone akazi birakwiye ko ururimi Imana yaduhaye turukoresha neza nice hano kuri iyi kamera rero kugira ngo mbahereze iyi message Bibiliya muri Matayo 24 umurongo wa 42 haravuga ngo mube nuko mube maso kuko mutazi umunsi umwami wanyu azazaho 43 ariko mubimenye iyaba nyirurugo yaramenye igicuku umujura azaziramo yabaye maso ntiyamukundiye gucukura inzu ye mwakire neza ijambo ry'Imana amen hano kuri iki kinyamakuru ndiho ngira ngo ni Imana irahari TV haciye umugabo mu bihe byashize ari guhanura akavuga ati hari umuntu uzwi ugiye gupfa atariko ni musenga ntabwo azapfa yenda ko kantu reka bariko mfatiraho umurongo
ni mube maso kuko Imana iri kuvuga kuko Imana iri gukora. Bibiliya iratubwiye ngo nuko mube maso kuko mutazi umunsi umwami wanyu azaziraho. Yesu yo yaje azira abakijwe n'abadakijijwe. Yesu yo yaje arimbura ibyeze n'ibiteze. Ariko yarabanje aratuburira. Aravuga ngo rero yemwe biremwa byanjye ni mube maso kuko mutazi umunsi umwami wanyu azazira. Nta kindi kimuzana rero ni uguhemba no guhana. Iyaba nyirurugo yakamenye igihe umujura azapfumurira inzu, ntabwo yaryamye ngo asinzire, ntabwo yagahunikiriye, ntabwo yakwitwikiriye, ntabwo yakaryamye saa 12, ahubwo ngo yahora ari maso ategereje nk'aba bakobwa b'abanyabwenge ngo bategereje umukwe. Imana idutabare. Abantu benshi turi kubura ubwenge. Uriya nawe yaza kumenya ubwenge akumva ubuhanuzi uriya mupastori amuhaye, akumva icyo avuze byanga byakunda, nawe yari kugira guca bugufi kuko nawe ntabwo yabaye shyashya, yari kwinginga akavuga atariko ibyo ngibyo, yenda wamfasha tugasenga bikamvaho. Urumva ni ikibazo abantu benshi ntituri kumenya, turasinzire kandi dukanuye. Turasinzire kandi dukanuye. Mube maso rero kuko byarahanuwe buri munsi. Bavuga ngo umuntu uzwe agiye gupfa, abantu bagatangira bagaca imanza bakavuga batari bo, abantu bagatangira bakabizana mu rwego rwa politiki. Ariko tumaze kubibona neza ko Imana itareba nk'abantu. Nyamuneka bantu b'Imana, ni mube maso. Ariko nanone nimwumva umuntu ari gutaka, mujye mutabara hakiri kare. Ntimujye mutabara ruko amazi yamaze kurenga inkombe. Hari ijambo rivuga ngo niko bisanzwe yahiriye mu nzu, ariko nkuriya we ntabwo yigeze agira ikosa ryo gutwika nka kuriya ngavuge ngo ararembye atarembye. Ndabingingira rero kujya tugira umutima w'urukundo nk'abantu basenga, ariko muri byose tube maso. Wambaza ngo tube maso gute? Kuba maso ni ukuba maso mu buryo bw'umwuka. Donc uwasengaga rimwe asenga kabiri, utari ugifite kwiyiriza ubusa agatangira kongera kumenya kwiyiriza ubusa, kuko nicyo kintu gikwiriye umuntu wese wamenye Imana ufite isezerano ry'Imana. Bibiliya yivuze kuba maso ni ukuba maso mu buryo bw'umwuka, kuko mu buryo bw'umubiri bwo turakanuye, nta n'umwe ugenda ukabakaba kumanwa. Mu buryo bw'umwuka rero Imana iba yarabonye ko dusinziriye, niyo mpamvu baduhanurira tukabizana mu mubiri. Umuntu agatangira akaplika ibintu ubuhanuzi bwatanzwe mu buryo bw'umwuka, agatangira akabusobanura mu buryo bw'iki bw'umubiri. Ntabwo bikwiriye. Mube maso ejo tutazatungurwa kandi Imana yaravuze. Byaravuzwe. Zigira inshuti ubushize yagiye kuri Zaburi ati naraye ndose. Umuntu w'umuhanzi ukomeye atuvamo. Ngo niro turuva ngo bavuye no gushyingura. Ni bwa burangare bwabaye ku uyu mwana w'umukobwa. Ni bwa burangare bwabaye. Abantu bararangaye arataka. Habura umuntu n'umwe umutabara. None abantu bagiye kwiroturuva yashizemo umwuka. Reka dushimire abantu bagiye gutabara Inyamasheke. Bagiyeyo ubu ngubu tuvugana, bari mu muhango wo kumushyingura, wo kugeza umubiri aho ugomba kugera. Ariko nyamuneka tube maso kuko tutazi umunsi ni Yesu azazira kutujyana. Kandi dukoresha ururimi rwacu neza. Bahanuzi mukoresha ururimi rwanyu neza, bavuga butumwa mukoresha ururimi rwanyu neza, kugira ngo Yesu naza ntazabasangeho umugayo, ahubwo azasange mwararukoresheje mu gukura abantu mu irimbukiro aho kubohereza mu irimbukiro. Murakoze cyane. Urakoze cyane. Uvuze ku kando kagendanye n'uburangare tujya tugira cyane ku bantu twamaze kumenya amakuru yuko bashobora kuba bagiye gutaha. Ku bakunzi bacu barasubye basura na channel yacu yitwa Bimukira TV. Ifite imikoranire cyane na Imana Irahari TV. Hariho ikiganiro kivuga ngo iyo tutaza kubarangarana bamwe tuba tukibafite. Hariho amafoto ya bamwe mu bagiye batabara komisi yashize. Icyo kiganiro gikurikiye uzasanga uburyo umuntu cyangwa se abantu bajuririra umuntu
nyuma yo kumenya ko agiye gutaha bakaba bamujuririra bakajuririra urugo rupfu kandi nturibe rukimutwaye ubwo buzima rero bwo kubaho tudashobora kujurira tukamenya makuru tuti nagende nyine ni ku Imana yabibonye tukamenya makuru tuti ni mucyure nyine ubwigiye kirageze hoya ntabwo igihe cyose Imana itanze makuru yuko umuntu agiye kutuvamo ibigambiriye kumutwara haba harimo nk'akantu ko kuvuga ngo niba hari icyo mukora ni mu gikore ubwo rero si byiza ko tuzajya turangara twamaze kumenya makuru reka umukozi w'Imana rero n'ubundi tumusabe asenga Imana abasengere mwese mwari muri kumva iki kiganiro kandi dukomeza nyine tubasabe mukore subscribe mukore share mukore comment nimusangize abantu ibi biganiro nimugaragaze urukundo mugaragaze urukundo ushobora kutabona amafaranga ngo utere inkunga cano mu buryo runaka bwo gutanga amafaranga ariko wakora share ikiganiro wagiha abantu 10-20 kikarushaho kurebwa ugasanga wamuteye inkunga kandi mu buryo utaruzi Yesu abaho umugisha murakoze cyane data mu izina rya Yesu turagushimiye tugushimiye kubanye natwe ndakwinginze kugira ngo ukomeze kubana natwe umwuka wera wawe aduhangeho cyane kandi urengera abantu bawe bari hirya no hino bityo buri wese umuhaze ibyiza bitangwa n'ijuru abakunzi bacu basabiye umugisha kandi basabiye kwaguka mu izina rya Yesu Kristo amen amen amen, amen.